yitwa Karl Marx. Ni umufilozofe w'umudage, inzobere mu by'ubukungu, mu by'amateka, mu bya politiki, itangazamakuru, imirimbanyi y'imibanire myiza. Abantu bize za sociology baramuzi cyane, abize philosophy baramuzi cyane. Karl Marx yavutse ku itariki 5 z'ukwa gatanu mwaka w'1818, avukira mu Budage. Yitabye Imana tariki ya 14 z'ukwezi kwa gatatu mwaka w'1883, apfira mu Bwongereza i London, ni naho yashyinguwe. Yabyara abana benshi barimo Laura Marx, barimo Henry Marx n'abandi benshi cyane. Yaje kwiga ibintu bijyanye n'amategeko ndetse na filozofi. Akaba yari yarashakanye na Jane Von mu mwaka w'1843, aza kwitaba Imana mu mwaka w'1881. Uyu ni umuhanga, yavuze byinshi, ariko ndashaka kwibanda ku byo yavuze ku idini kuko biragufasha gusobanukirwa amwe mu magambo yagiye avuga. Ni umwe mu bakunze kwandika ku nkomoko y'umuntu n'isano afitanye n'icyo abantu bita Imana n'idini. Ahangaha yabigereranyaga nk'ikinya cyo gusinziriza abashobewe ngo bagire agahenge mu bibazo bibugarije. Ibi bitekerezo by'umudage Marx ku idini bisa n'ibyakoreye cyane mu ngata ibya bagenzi be benshi cyane, barimo Feuerbach, nawe wari yigeze kuvuga ko umuntu ari ugira uruhare runini cyane mu kugena ibirebana n'iyobokamana. Kuyobokamana atari ryo rifite uruhare namba mu kiremwa muntu. Ibi byose abahanga babikoraga mu rwego rwo kwimakaza umuco wo kunenga ibitavugwaho rumwe n'abantu. Uku kunenga rero kukaba kwatera umuntu kugera kuri nyako kw'ibintu runaka, atari ugufata ibivugwa byose nk'ukuri ngo abantu bamere bunguri badasesenguye. Karl Marx rero mu bitekerezo bye ntiyagiye kure cyane n'ibya Feuerbach, ahubwo yaje kubishimangira nk'aho yigeze kuvuga ngo umuntu afata ibyo atekereza akabyihindurizamo cyangwa se akabyihindukirizaho we ubwe bwite nk'uwireba mu ndorerwamo, bityo ibyo avuga ko yizera bikamutera kwinjira mu byo we yita Imana ariko ashidikanya. Mu by'ukuri akabikora nk'ugaruye ishusho ye bwite y'ibimuri mu bitekerezo akabyita Imana kandi ari we Imana yivuga. Marx akemeza ko ngo abantu bakwiriye kureka kumva Imana nk'iyibera mu kirere ahantu kure, ahubwo bakayiyegereza mu buzima bwabo bwa buri munsi. Agasa n'uca amarenga ko buri wese yagakwiye kwiyumva nk'Imana ye ku giti cye, ko kandi ariko binameze. Yaba Marx n'abandi batandukanye, icyo basa naho bahurizaho nuko niba koko Imana ubwayo yararemye umuntu mu ishusho yayo, nakabuza ko umuntu nawe ari Imana neza nk'uko yamuremye nyine imeze. Ibitekerezo bya Marx rero byakwiriye isi kandi bihindura ubuzima bwa benshi. Gusa Marx ubusanzwe anabarwa nk'umukurambere wabaharaniye ukwigenga kw'ikiremwa muntu, kuko ku bitekerezo bye niho havuye inkomoko ya bamwe yatumye baharanira uburenganzira bwabo mu bihugu bitari bikeya ku isi, mu nkundura izwi cyane nka Marxisme. Bigaragara ko intwari zaharaniye ubwigenge bw'ibihugu bitari bike bifashishije indengabitekerezo ya Marx mu icengezamatwara ryo muri rubanda mu bwigenge bw'ibihugu byabo. Ni muri urwo rwego rero Marx yigeze kuvuga ngo kuba abantu bajya impaka kuyobokamana n'imyizerere yabo ni intambwe y'ingenzi yo kwibohora imigozi ya byinshi bishidikanywaho n'ikiremwa muntu. Aha niho ndetse muri politiki igenga imibereho myiza y'abantu bivuga ko ari uburenganzira bwa buri wese mu gutanga igitekerezo cye, yaba ashima cyangwa nenga. Ibyo bita freedom of speech. Kuri Marx ngo idini ni nk'amaburakindi cyangwa ubuhungiro. Marx ashimangira ko umuntu watangiye kwita kuyobokamana n'amadini kenshi atabiterwa nuko yumva aguwe neza cyane, ahubwo abikora nko kubura uko agira. Nuko Marx yizeraga ibintu by'amadini aho kenshi ngo mu madini atandukanye haba huzuyemo amaganya, abantu bavuga ko baganyira Imana. Bamwe bahita baza mu ngorane zijyanye n'imibereho bafite cyangwa se ubukungu bwabo bugeze aharindimuka, bakabona kwegera inzira y'amasengesho. Ku bwa Marx ngo ibi ngibi n'ibikorwa mu ntego yo gushaka Imana, ahubwo aba ari ugushoberwa kuri benshi. Byigaragaza mu byo baba basaba Imana muri rusange. Hari kimwe mu bitabo yanditse yise La Religion et l'Opium du Peuple, umuntu ugenekereje nko mu Kinyarwanda yavugaga ngo idini mu bantu ari igihamya cyo gushoberwa kwabo. Marx ntabwo yatinye kuvuga ko ngo bisa naho abantu batangiye kwisunga amadini bakeneye ikiyobyabwenge cyabafasha kwikura mu byago n'akaga kaba kabagose, kugira ngo izo ngorane bazitambukemo nk'abari mu kinya. Uko ni nako nyine umuntu yaje kubeshaho idini kandi ari ryo ryakamubesheje. Ubundi idini niyo ryakadutunze, tukajya tujya
gusa naho aca amarenga akanakomoza kubazana amadini ashimangira ko nabo ngo babikora mu rwego rwo gusinziriza abo baba bakorera ibidakwiye nko kubahuma amaso kugira ngo umuntu nyine atabona ibibi bamukorera, maze bigaha umudendezo abanyamadini wo kwigarurira imbaga nayo itabona ko yamaze gufatwa bunyago n'abo banyamadini. Ibi rero Marx akabihamya avuga ko ngo iyo amadini aza kuba yarazanye ukuri, aba yaranazanye ibisubizo by'abayakurikira, aho kugira ngo abantu bayazemo ari benshi ariko n'ibibazo bikomeze bibe uruhuri mu isi, maze n'ugerageje kuba hari ibyo atumva neza yitwa umupagani, ndetse ibindi byatuma umuntu asobanukirwa neza abanyamadini bamwe bakabyita amayobera. Ikindi abahanga bakomeje gusa n'abahurizaho ngo hari n'indi mirongo migari ngenderwaho ku bukungu na politiki yaje kwaduka mu isi umuntu atagakwiye gutandukanya cyane n'amadini asanzwe. Marx atanga urugero rwaho asanga ibihugu bimwe na bimwe byitwa ko bigendera kuri kapitalisme, ibi ngibi ngo bikajya gusa neza n'amadini asanzwe kandi akurikiwe n'imbaga itari ntoya ku isi, idini rya kijyambere. Icyo Marx anegura cyane kurushaho ariko ngo nuko yaba amadini cyangwa kapitalisme byombi bigera ku muntu byishushanyije nk'ibije kumwubaka kandi ari amaco yo kumunyunyuza imitsi, bikamwubikira ku bukene n'ibibazo yifitiye bikamufatirana. Nuko nk'uko we yizera ugasanga n'utwo yacungiragaho biratuma ucucuye umuntu akabeshaho idini aho kuba ari ryo rimubeshaho. Aya namwe rero ni imwe mu myemerere ya Karl Marx nifuje kubasangiza none aha ngaha kugira ngo mbagezeho amwe mu magambo yagiye avuga yahinduye ubuzima bw'abantu benshi, nawe yahindura ubuzima bwawe. Karl Marx nuko yizeraga, ibi mbikoze kugira ngo ubashe kumva neza amwe mu magambo uyu mugabo yagiye avuga. Niba uri tayari n'amagambo yavuzwe na Karl Marx, twagiye. Iyi ni inzu y'ibitabo. Marx yigeze kuvuga ngo ibyo ushaka biba ari impumyi kugeza igihe bizamenyekana, kugeza igihe bizabonekera. Ibyo ushaka ntabwo uba ubifite, biba ari inzozi kugeza igihe bizabimamo. Niko nk'uko ubuzima bumeze. Yigeze kuvuga ngo gutanga impamvu byahozeho ngo buri cyose uzamvikana nk'uko ubishaka. Navuze ngo ni akazi kawe guhitamo kwiremamo imbaraga no kuzengurukwa n'abantu b'ingirakamaro. Ntuzarenganya, ufite uburenganzira bwo n'abantu beza. Wahisemo inshuti, niba inshuti guhemukira ku ruhande rumwe ni amakosa yawe. Wahisemo inshuti mbi no kuyivaho byarakunaniye. Niba inshuti yawe ikora guhemukira ku ruhande rumwe ni amakosa yawe. Kandi Marx arakubwira ngo ni akazi kawe guhitamo kwiremamo imbaraga no kuzengurukwa n'abantu b'ingirakamaro. Ntuzagire umuntu urenganya, ufite uburenganzira mu maboko yawe yombi yo kuzengurukwa n'abantu beza. Marx yaravuze ngo igitekerezo cya gikomunisiti gisobanura kubaho ibintu ari rusange nta busumbane mu mitungo, gishobora gukusanyirizwa mu nteruro imwe, gukuraho umutungo bwite. Marx yashakaga yuko abantu bose bangana, ubundi igikomunisiti ni ukubaho ibintu byose ari rusange. Marx yaravuze ngo kurikira inzozi zawe, niba wumva arizo zikunejeje ntuzayobe na gato, uzategereze urebe aho zizakwerekeza. Hanyuma Marx yigeze kuvuga ngo amateka yisubiramo, azahora yisubiramo ibihe n'ibihe. Ibyo wabonye mu buto n'umwana wawe azongera bibone byisubiyemo mu buto bwe. Nuko nk'uko bizagenda buriya ibyahoze biriho n'ubundi nibyo bizakomeza kugenda byisubiramo. Marx yaravuze ngo inzira nziza yo kumenya icyo ushaka ni ukumenya ibyo udashaka. Niyo nzira nziza yo kumenya ibyo ushaka. Menya ibyo udashaka bizakubera inzira yo kumenya ibyo ushaka. Marx yaravuze ngo umuntu afata ibyo atekereza akabyihindurizaho ubwe bwite nk'uwireba mu ndorerwamo. Ibyo avuga ko yizera bikamutera kwinjira mu byo we yita Imana ariko ashidikanya, mu by'ukuri akabikora nk'ugaruye ishusho ye bwite y'ibimuri mu bitekerezo akabyita Imana kandi ari we Mana yivuga. Marx yizera ko ari twebwe Mana. Yaravuze ngo idini mu bantu ni igihamya cyo gushoberwa kwabo. Idini ni nk'amaburakindi cyangwa ubuhungiro, twabigaruzeho. Hanyuma Marx yaravuze ngo kuba abantu bagiye impaka kuyoboka Imana n'imyizerere yabo ni intambwe y'ingenzi yo kwibohora imigozi ya byinshi bishidikanywaho n'ikiremwa muntu. Aravuga ngo ntukemere ko ubwoba bwawe aribwo bukugenera ejo hazaza. Abantu benshi barebera ejo hazaza mu bwoba, akiciraho iteka akajya ahora aganya ati ejo hanjye ni habi ni habi ni habi ni habi kubera ubwoba bw'ubuzima. Arakubwira ngo ntukemere ko ubwoba bwawe aribwo bukugenera ejo hazaza. Umuti wonyine wo guhangayika no kwiheba kubera ubuzima bubi ni ububabare bw'umubiri. Niko Marx yavuze. Umuti wonyine wo guhangayika ni ububabare bw'umubiri. Niba uhangayitse, ikintu ukwiye gukora ugomba kubabaza umubiri wawe kugira ngo uve muri uko guhangayika.
ugakora cyane ukavunika ukabira kuya ugahangana n'ibituma nyine uhangayika. Nuko Marx yizeraga ubuzima. Hanyuma Marx yarwanyaga capitalism. Capitalism ni kwa kundi buri muntu wese aba ari nyamwigendo mu bukungu, ukigira wakwibura ugapfa. Communism murasangira mugafatanya isi mukayivunjira. Kuri Karl Marx asanga capitalism ariko akunda urubifi, ariko ugasanga ifuro bye ntabwo ari iyawe, ni yabagukoresha. Iyo ugize amahirwe bakaguhemba udufaranga duke twagufasha kubasha kugura agafi kamwe ko kurarira muri ya yandi warobye. Nuko capitalism Marx yayizeraga. Marx yigeze kubihuza none arongera avuga ngo robera umugabo ifi nurangiza uyimugurishe, ariko numwigisha uko bayiroba uzamuhombeje ubucuruzi bwawe. Marx yarwanyaga aba bantu barobera abandi amafi bakayabagurisha, kuko iyo uramutse wigishije umugabo ko aroba ifi uba umukoreye ubuzima bwe bwose. Ariko kuba capitalist bizera yuko iyo urobeye umuntu ifi ugomba kuyimugurisha, ariko iyo umwigishije ukuntu bayiroba uba uhombye wowe, wowe uyimuhaye uba uhombye. Garagira umuseke tumumwenyu ubona iyo ifasha. Izo nizo nshuti ukeneye kuri iyi si. Igeze kuvuga ngo ba nyiramazu bameze nk'abandi bagabo bose bakunda gusarura ahantu batigeze babiba. Arongera avuga ngo umusaruro w'ibintu byinshi by'ingirakamaro ni ukuvamo abantu benshi badafite umumaro. Aravuga ngo ubunararibonye bushima wa muntu washimishije abantu benshi kuri iyi si. Burya kubaho no gushimisha abantu benshi ku isi. Igeze no kuvuga ngo ntabwo isaha imwe ku muntu umwe ifite agaciro kangana no ku wundi muntu. Iri jambo ndifuza ko ari ryo mwasigarana amagambo yose Karl Marx yavuze. Ntabwo isaha imwe ku muntu umwe ifite agaciro kangana ku wundi muntu. Kuri njyewe none ahangaha niba mfite isaha imwe nawe ufite isaha yindi iyo gukora ibintu runaka, ntabwo agaciro kayo kangana. Niba ngiye mu kazi isaha yanjye irimo iransiga, ibihe birimo birihuta. Niba usoje akazi isaha yawe nta kivuze, ntabwo gifite agaciro cyane. Ariko umuntu umwe afite agaciro kangana n'akundi muri iyo saha imwe. Igihe gihora ari ibintu byose. Umuntu muzima ntacyo ari cyo imbere y'igihe, ariko igihe kirusha agaciro umuntu muzima. Ariko wapfuye kirusha agaciro kuko ntabwo aba agikeneye. Uri kumvira ijambo? Igihe kirusha agaciro umuntu muzima, ariko wapfuye kirusha agaciro kuko ntabwo aba agikeneye. Mu magambo yose Karl Marx yavuze nasoreza kuri iyi ngiri. Uyu mugabo yagize kuvuga ngo umwanditsi ashobora kwandika no gukora amateka, ariko ntashobora kuyarema. Aya ni amwe mu magambo yavuzwe n'umufilozofe w'umudage Karl Marx.